Saraba mwebwe mwese mukundi ijambo ry'Imana atari ukugira ngo muryige gusa ahubwo ari ukugira ngo rihindure ubugingo bwanyu maze mwe mubereye kuzaba mu bwami bw'Imana. Ndabasuhuje muri kino gitondo, amahoro n'imigisha Yesu Kristo atanga abe mu mitima yanyu. Rero nk'uko tumaze iminsi tubivuga, turagarutse n'ubundi kugira ngo dukomeze insanganyamatsiko yacu mu byigisho turi kwiga byerekeranye n'isengesho, aho dufite insanganyamatsiko ivuga ngo guhishurirwa ibanga ryo gutinda ku mavi, ariko ukahatinda nta kindi uri gukora, uri gukirana n'Imana mu isengesho. Ubushize twari turimo tuganira ku cyigisho cya kabiri muri mwo rukurikirane rw'ibyigisho, cyari gifite umutwe uvuga ngo ijoro ryo gukirana rya Yakobo akabarore kuba iki gihe. Ijoro ryo gukirana rya Yakobo akabarore kuba iki gihe. Twabonye yuko Yakobo, umukurambere Yakobo, yakiranye n'Imana, kandi gukirana kwe mu isengesho agakeshejo agundiriye marayika ko bikwiriye kutubera natwe akabarore, cyane yuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko ubwoko bw'Imana mu minsi ya nyuma, iminsi tugiye kuzinjiramo, natwe tuzagira ijoro nk'irye, natwe tuzinjira mu gihe cyitwa umubabaro wa Yakobo. Rero niba tuzinjira mu gihe cyitwa umubabaro wa Yakobo, nuko mu by'ukuri hari ibihe tuzanyuramo bimeze nk'iby'umukurambere Yakobo yanyuzemo, kandi nararibonye yakoresheje kugira ngo yitwe umuneshi. Natwe iyo nararibonye turasabwa kuyiga, tugasaba Imana ikayitwigisha, tugatangira kuyikoresha kugira ngo ibyo bihe natwe tuzabitangukemo neza, kandi natwe dusoze tubaye abaneshi. Rero twabonye ibintu byinshi cyane, twigiye ku muntu bita Yakobo, twabonye yuko yakiranije marayika akamugundira, marayika akamwiyaka ariko akagundira kugeza igihe aboneye umugisha ku Uwiteka, kugeza igihe ahinduriwe izina, kugeza igihe yiswe umuneshi, kugeza igihe ngo nawe yakiraniraga ngo hahinduriwe izina maze ngo hakitwa Penueli. Ibyo bintu twabyize n'icisho gikomeye cyane, tubona yuko natwe ubu tugeze mu gihe cyo kwiga kugundira isezerano ry'Imana, tugakirana n'Uwiteka, byaba ngombwa tugakesha amajoro, ariko kugeza ubwo isezerano ry'Imana risohoye, kandi dufite amasezerano menshi y'akataraboneka. Imana yadusezeraniye ko tugomba kuba abaneshi, kuko ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi ngo uko niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Rero ayo masezerano yose ni ayacu, nk'uko Yakobo yagundiriye cyane, dukeneye natwe kuyafata dukomeje, maze tukayishyuza Imana, tugafata ibihe byinshi cyane dusenga, kugeza igihe natwe duhindukiye abaneshi, kugeza igihe Imana isohoreje ibyo yavuze mu mibereho yacu. Muri kano kanya rero tugiye kwiga icyisho cya gatatu, cyo gifite umutwe uvuga ngo imfunguzo mvajuru z'isengesho risubizwa. Imfunguzo mvajuru z'isengesho risubizwa, umugabane wa mbere. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi, tugushimiye ukuntu n'ubundi utugaruye muri uno mwanya mwiza, kandi ukaba uje kutwigisha. Turakwinginze ngo ubwo tugiye kureba imfunguzo mbaje zisengesho risubizwa, izi mfunguzo uduhe kuzitegera amatwi, kandi rwose niba twifuza gusenga kandi tukabona ibisubizo biturutse kuri wowe, utwigishe kuzikoresha mu buryo bukwiriye, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu no tubisabye, amen. Imfunguzo mvajuru z'isengesho risubizwa. Ndeka babwire nshuti bavandimwe, ubu ngubu ikibazo kiriho muri iyi minsi si uko abantu badasenga. Abantu benshi cyane barasenga, abantu benshi cyane bashobora gufata n'amajoro bakarara basenga, abandi bagafata iminsi bakayifata iyo minsi bari gusenga, ariko ikibazo kiriho gikomeye ni uko abantu
abantu bashobora kuzamara igihe kirekire ndetse n'amavi yabo akagira ibimenyetso by'uko basenga ariko bagategereza yuko ijuru rizabasubiza bagaheba. Mbese ibyo bintu biterwa n'iki? Ibi ndi kubabwira si uko bitabaho, ndagira ngo mbabwire yuko abantu benshi cyane bafata ibihe byo gusenga ariko bagategereza bakamera nk'aho mu by'ukuri Imana itigeze yumva gusenga kwabo, atari uko Imana itifuza kubasubiza, atari uko Imana itita ku bantu basenga, ahubwo ari uko basenga nabi, ahubwo ari uko bahusha intego, bitewe n'uko mu by'ukuri badakora icyo bagomba gukora mu gihe basenga, bitewe n'uko badasobanukiwe n'iki kintu ngiye kubabwira aricyo cyitwa imfunguzo mvajuru z'isengesho risubizwa. Ndagira ngo mbabwire yuko hari abantu benshi cyane bazamara imyaka n'imyaka basengera ibintu, hari abantu benshi cyane bazamara igihe kirekire basengera ibintu, kandi ibyo bintu babitegereze ariko babihebe kubera yuko izi mfunguzo batazizi. Ndibuka umubwiriza umwegeza avuga amagambo akomeye cyane, kandi ayo magambo kuko ni ukuri yabazaga abantu ikibazo mu cyigisho yigishaga, arababwira ati mbese amavi y'ihene yakobotse iri gusenga? Iki ni ikibazo ukwiye kwibaza cyane. Ndagira nkubwire yuko amavi yabo ashobora kugira ibimenyetso by'uko usenga, kubera yuko urafata igihe ugapfukama ariko ukazategereza igisubizo cy'isengesho ryawe ukagiheba, kugeza ubwo abantu bagomba kuzagera igihe iri banga ribatarimenya ry'izi mfunguzo mvajuru ku isengesho risubizwa, bazagera n'ubwo bivumburira Uwiteka, bazagera n'ubwo iyi mpano nziza y'isengesho kandi ifite imbaraga bayitesha agaciro bumve muri bo nta mbaraga igifite, kubera yuko iyi igihe cyose bayirwanishije babona wagira ngo Imana ntibitayeho. Ariko si uko Imana ititaye ku bantu basenga, ahubwo ikibazo n'uko abantu baba basenga nabi. Ndagira nkubwire nshuti muvandimwe, mu ijambo ry'Imana Imana yagaragaje neza yuko isengesho risubizwa burya rifite imfunguzo, kandi izo mfunguzo ntabwo zatanzwe n'umuntu ahubwo zatanzwe n'ijuru. Ndakwinginga cyane ngo tugiye kujyana muri iki cyigisho, wowe ukunda kurwanisha iyi ntwaro, wowe wumva iyi ntwaro ari iy'agaciro kuri wowe kandi wowe witeguye kuyirwanisha, cyane yuko mu ntwaro z'Imana tugomba kurwanisha urugamba tuhanganye n'umwanzi Satani. Paulo mu Befeso igice cya gatandatu yavuzemo intwaro ebyiri ziheruka, kandi natwe turaza kuzigarukaho. Zimwe muri izo ntwaro ngiye kukubwira yavuzemo gusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi avuga yuko tukwiriye no kwambara kwizera ariko ngo tuzazimishwa ya myanzi ya myambi yose y'umubi. Rero niba izo ari intwaro tugomba kurwanisha, dukwiriye cyane kwita kuri zino mfunguzo mvajuru ku isengesho risubizwa. Abantu benshi cyane ntago mu by'ukuri baziri banga, ariko hari isengesho ritazapfa gusubizwa oya, ahubwo uzarisenga uwarisenze akaba yizeye yuko igisubizo kigomba kuza ari yego. Iryo sengesho niryo ngira ngo nkubwire, iryo sengesho umuntu azasenga akaba azi yuko igisubizo kigomba kuza ari yego, ntabwo uwo muntu azapfa kurisenga gusa, ntabwo uwo muntu azapfa kwivugira nk'uko abantu bavuga, ahubwo azaba azi neza asobanukiwe imfunguzo mvajuru ku isengesho risubizwa. Mbese izi mfunguzo mvajuru ni izihe? Ndifuza yuko dufata Bibiliya maze tukagira ahantu duhera kugira ngo twumve iby'izi mfunguzo mvajuru zatanzwe n'ijuru. Ariko reka mbaze nkubwire ikintu kimwe, nk'uko mu by'ukuri ariko nkumvishe ikintu kimwe nshuti muvandimwe, ndifuza yuko hari ikintu byibura wabanza kumva. Ubundi nk'uko kugira ngo umuntu yinjire mu nzu maze iyo nzu ayifungure agere mu nzu mo imbere agire ibintu atora biri mu nzu imbere, nk'uko bisaba yuko hari imfunguzo runaka akoresha kugira ngo afungure ingufuri iri ku nzu maze agere mu nzu atore ibiri mu nzu imbere, ndagira ngo nkubwire yuko n'isengesho naryo nuko rimeze. Kugira ngo umuntu asenge maze mu by'ukuri abone imigisha iri mu bubiko bw'inzu yo mu ijuru, nabyo bisaba imfunguzo. Hari imfunguzo zikenewe kugira ngo isengesho ribashe gufungura ububiko bw'inzu yo mu ijuru maze rigere ku migisha Imana yasezeraniye abayikunda.
ndagira ngo mbabwire yuko nkuko iyo umuntu ashaka kwinjira mu nzu agira iki ashaka kugira ibintu atora mu nzu ibintu biri mu nzu atapfa kubigeraho gusa adafite urufunguzo rufungura iyo nzu ni nako no kwisengesho bimeze kugira ngo umuntu agere ku migisha Imana yasezeraniye abayikunda binyuze mu gusenga nabwo nubundi hari imfunguzo asabwa kuba afite kandi izo mfunguzo nizo zibasha gutuma isenga ngesho rifungura rikagera ku migisha iri mu bubiko bwo mu nzu yo mu ijuru nkuko kugira ngo umuntu yinjire mu nzu atapfa kuyinjiramo adafite imfunguzo zifungura iyo nzu kugira ngo agere mu nzu atore mu ibyo ashaka niko nisengesho risubizwa naryo rifite imfunguzo ijuru ryatanze kuri ryo kugira ngo iryo sengesho ribashe gusingira imigisha iri mu nzu yo mu bubiko bwo mu ijuru Imana yatanze imfunguzo kandi izo mfunguzo nizo nifuza ko turebera hamwe twifashishije ijambo ry'Imana reka twihute cyane kugira ngo dutangire turebe izo mfunguzo twihutire muri Luka gice cyawo cya 11 ndifuza yuko ariho duhera kugira ngo turebe kubyizo mfunguzo tubona yuko iki gice gikubiyemo imigabane itatu y'ingenzi umugabane wa mbere ni isengesho ry'umwami umugabane wa kabiri ni iby'incuti yagendereye umuntu nijoro maze akabura icyo ayizimanira umugabane wa gatatu nuvuga ibyo gusenga ubudacogora dusaba mwuka wera ariko ndifuza yuko tutari buze gutinda ku bintu byose bigize iki gice cya 11 ku migabane yose cyane cyane yuko iki gice tuzakigarukaho mu byigisho biri imbere mu buryo bwihariye nzi ko tuzongera kukigiraho Imana izakitwigishiriza ibintu bikomeye cyane ahubwo ku bw'iki cyigisho turi kwiga ndashaka yuko dutinda ku by'uyu muntu wagenderewe n'incuti nijoro bityo akabura icyo yizimanira ijambo Imana ritubwira yuko yagenderewe n'incuti nijoro ariko noneho abura icyo yizimanira maze asanga umuturanyi we amusaba imitsima itatu ariko umuturanyi we bakaba bari basanzwe ngo badafitanye umushyikirano mwiza uyu muturanyi nubwo bwose mu by'ukuri ku mushyikirano bari bafitanye n'iyi ncuti bitari kumubyutsa ngo amuhereze iyi mitsima itatu ariko ku murongo wa 8 hari amagambo avuga ngo ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari incuti tiye ariko kuko mutitirije biramubyutsa amuhe ibyo ashaka byose iki kintu kitwa kutitiriza nicyo kintu nshaka yuko dutindaho iki kintu nicyo kintu nshaka yuko tuvugaho n'urufunguzo mvajuru ku isengesho risubizwa ndajya nkubwire yuko kimwe mu kintu n'ubundi kigomba gutuma amasengesho yacu asubizwa rumwe mu rufunguzo rukeneye kugira ngo amasengesho dusenga dusaba Imana ibintu bikomeye asubizwe ni ikintu kitwa gutitiriza gutitiriza ni ikintu gikomeye cyane gutitiriza ni ikintu cy'agaciro gutitiriza bigaragaza kwizera dufite Imana mu byo turi kuyisaba ndajya nkubwira yuko iri jambo ryitwa gutitiriza turarikeneye cyane niyo mpamvu igihe twigaga iby'umuntu bita Yakobo wabonye yuko ngo yagundiriye marayika ubutamurekura biriya byitwa gutitiriza kandi iyo turebye muri Luka igice cya 18 tubonamo undi mugani ukomeye cyane umugani w'umucamanza n'umupfakazi wamutitirije baravuze ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe arababwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu muri uwo mudugudu harimo umupfakazi aramusanga aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye amara iminsi atemera ariko aho ageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahora z'iminsi yose akandushya gatandatu nuko umwami Yesu arabaza ati nimwumvise ibyo umucamanza ukiranuka ibyo ukiranirwa yavuze ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro mbese yazirangarana ndababwira yuko izazirengera vuba ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi
mbese azasanga abantu bakigundiriye, mbese azasanga abantu bataratendebutse, mbese azasanga abantu bagifashe bagikomeje, mbese azasanga abantu bagifite gutitiriza muri bo. Gutitiriza ni ikintu gikomeye cyane. Imana izemera yuko igihe kiyongera, Imana izemera yuko igihe dusaba ibintu Imana kandi ibintu Imana yivugiye, Imana izongera igihe, Imana izagerageza gutitiriza kwacu kandi gutitiriza gusobanura kwizera dufite. Iyo turambiwe tugahita ko ducika intege, iyo tudafashe ngo dukomeze nk'umuntu bita Yakobo, ni ikimenyetso cy'uko dufitiye icyizere Imana gice cyane, dufitiye iby'Imana yasezeranye icyizere gice cyane, icyizere kigerwa ku mashyi. Kandi ubwo ni bwo buryo bwiza cyane Imana igikoresha kugira ngo ishungure abantu. Iyo abantu batangiye gusengera ibintu, Imana irabareka ikaba yakongera igihe, atari uko itazabasubiza, atari uko idashaka kubasubiza, kugira ngo irebe inyota bafitiye ibyo bintu, kugira ngo irebe niba ibyo bintu bibaraje inshinga, kugira ngo irebe niba ibyo bintu byabaraza basenga bukarinda bucya. Kandi Imana iyo ibonye yuko abantu bafite gukomeza no gutitiriza, Imana isohoza ibyo yasezeranye. Nshuti muvandimwe, ndakubwira yuko ikintu cyitwa gutitiriza ni ikintu gikomeye cyane. Niba twasabye Imana ibintu bihuje n'ubushake bwayo nk'urufunguzo rwa mbere, kandi ikindi cya kabiri tukaba turi gukora iby'ubushake bw'Imana, dukuraho inkomyi yose, tugendera mu kijambo ry'Imana ryose rivuze, tugendera mu mucyo wose ijuru rigenda ritumurikira. Ikindi kintu cya gatatu, nyuma y'urwo rufunguzo rwa kabiri hari urufunguzo rwa gatatu dukeneye gushyiraho, ni ikintu cyitwa gusenga ubutarambirwa, ni ikintu cyitwa gutitiriza, ni ugusenga mpaka, ni ugukirana mpaka igisubizo kibonetse. Urwo ni urufunguzo rwa gatatu mu mfunguzo mvajuru z'isengesho risubizwa. Gutitiriza ni ikintu cy'ingenzi cyane, Imana izagikoresha kugira ngo irebe uburyo dusenga ubudacogora. Niyo mpamvu Yesu Kristo yavuze ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Ndagira ngo mbabwire yuko abantu bose badafite gutitiriza muri bo, abantu bose batifitemo, bifitemo kurambirwa vuba, Imana izakoresha icyo kintu bashungure. Kubera yuko mu gihe batangira gusengera ibintu ariko batangira kubisengera bakaba bavuyemo bakigendera, ni n'ikimenyetso cy'uko ibyo bintu bitabaraje inshinga, ni n'ikimenyetso cy'uko ibyo bintu bitabahagiza, ni ikimenyetso cy'uko Imana ikwiriye kubareka, ni ikimenyetso cy'uko badakwiriye kubihabwa. Kandi ibyo bintu bizahabwa abantu bazatinda, abantu bazatitiriza, Imana izagera ku rwego rw'uko ibona yuko ibyo bintu byabatwaye umutima, byabatwaye ingamira. Ibyo bintu batabibonye nabo batabaho, ibyo bintu batabibonye bataba amahoro, maze Imana ibahereza iyo migisha basaba, kubera yuko bagaragaje yuko bafite inyota ikomeye cyane yenda kubica, kubera yuko bageze ku rwego nk'urwo umuntu bita Dawidi yari ariho igihe yavugaga uburyo yifuza Imana. Muri Zaburi ya 42 akavuga ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka imigezi, niko umutima wanjye uwifuza Imana, niko umutima wanjye ukwifuza. Imana ikeneye yuko tugera ku rwego rukomeye cyane rwo kwifuza gusohorezwa amasezerano yayo, rwo kwifuza yuko Imana ikorera ikintu gikomeye mu mibereho yacu, kugeza ubwo ibyo bintu bituraza inshinga, kugeza ubwo bituma dutitiriza cyane, kugeza ubwo umwuka wenda kudushiramo ndetse n'imbaraga zikenda kudushiramo. Gutitiriza ni ikintu giteye ubwoba cyane, gutitiriza ni ikintu cy'agaciro cyane, gutitiriza ni urufunguzo rukomeye cyane. Niba twaratangiye urugendo rwo gusenga, niba twaratangiye urugendo rwo gushaka Imana mu isengesho, tugomba kumenya iri banga ryitwa gutitiriza. Ntabwo dukwiriye gucika intege, dukeneye gusenga mpaka igisubizo kibonetse. Niba tuzi ko turi gusenga duhuje n'ubushake bw'Imana, niba tuzi ko turi gukuraho inkomyi yose, ukeneye kongeraho ikindi kintu cya gatatu cyitwa gusenga mpaka. Rero ndifuza yuko tureba kuri za mfunguzo mvajuru zisa
isengesho risubizwa ndagira ngo mbabwire yuko hari imfunguzo imana yatanze ku isengesho rigomba kwitega igisubizo mvajuru kandi icyo gisubizo kikaba ari yego kandi icyo gisubizo kikaba gisobanutse kandi icyo gisubizo kikaba gisobanukiwe uwasenze adafite gushidikanya muri we mbese izo mfunguzo nizihe ndagira ngo ubwire urufunguzo rwa mbere ikintu cya mbere ni ugusenga ukurikije ubushake bw'Imana abantu benshi cyane iki kintu ntibakizi igihe cyose ugiye gusenga isengesho niba mu by'ukuri uri gusenga Imana ngo igusubize jyubanza wite kuri no rufunguzo rwa mbere igiye kukubwira jyubanza urebe niba ibyo uri gusengera bihuje n'ubushake bw'Imana iyo turebye muri Yakobo igice cya kane ku murongo wa gatatu hari amagambo ngira ngo usomere mbere yuko twinjira kuri iki kintu kuri no rufunguzo rwa mbere bavuze amagambo akomeye cyane baravuga ngo umurongo wa gatatu murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubya yayisha irari ryanyu ribi murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi ndagira ngo mbabwire yuko tutibavandimwe abantu benshi cyane iyo bagiye gusenga mu by'ukuri barasenga ariko iki kintu ntibakiteho nubwo bwose basenga kandi bazakomeza basenge ariko ndagira ngo mbabwire yuko bashobora kuzamara imyaka n'imyaka basengera ikintu runaka ariko bakabona icyo kintu kiri gusubizwa ahari wenda bagatekereza ko Imana ariyo yabagomwe ahari wenda bagatekereza ko Imana itumva gusenga kwabo ariko impamvu nuko badasobanukiwe n'ikintu gikomeye cyane ngiye kubabwira n'urufunguzo rwa mbere ku isengesho umuntu yifuza ko ijuru ribisubiza ku isengesho umuntu yifuza igisubizo cyitwa yego n'ugusenga ukurikije ubushake bw'Imana umuja w'Imana ni na white yari amagambo akomeye cyane yanditse yavuze amagambo akomeye aravuga ngo umuntu ukora huje n'ubushake bw'Imana azasenga cyati uyu munsi bimenyekane mu murimo nkorera gufasha abantu bari mu kaga ko muri Isiraheli hari Imana kandi ko ndi umugaragu wawe reka bigaragare ko ndi gukora iby'ijambo ryawe rishaka atari ibinjemo gusa cyangwa iby'ubwenge bwanjye iyo umuntu ahagaze mu mwanya nk'uyu kandi agasobanukirwa yuko ari gusohoza umugambi w'Imana kandi Imana ikaba iri gusohoreza imigambi yayo muri we azaba afite imbaraga z'Imana zizira gutsindwa imbaraga zikorera kumurwanya zose zizaba zimeze nk'umurama waho bahurira inga ndagira ngo mbabwire yuko icyangombwa cya mbere urufunguzo rwa mbere ku isengesho ritazabura kumbwa n'ijuru n'ugusenga ukurikije ubushake bw'Imana igihe cyose utera uyisengesho jyubanza urebe niba ibyo bintu uri gusaba Imana Imana yarabivuze mu ijambo ryayo cyangwa Imana yarabivuze mu mwuka w'ubuhanuzi jyubanza urebe yuko ibyo bintu ari isezerano ry'Imana cyangwa se ko ibyo bintu uri kwishyuza bibone mu ijambo ry'Imana ntugapfe gusenga gusa ukurikije irari ryawe ibyo kamere yawe yifuza ibyo bintu ubisengera ntubone igisubizo ntuzirirwe urenganya Imana Imana si uko izaba ikugomwa igisubizo ahubwo nuko uzaba wasenze ukurikije irari ryawe ry'ibyo wifuza kugeraho atari ibiri mu bushake bw'Imana Yakobo yavuze ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga mushaka kwayishi kubya mushaka mu by'ukuri byavuze ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi jyubanza wite kuri iki kintu cya mbere jyubanza urebe niba ikintu uri gusaba Imana yarakivuze jyubanza urebe niba ikintu uri gusaba ijambo ry'Imana ricyemera ijambo ry'Imana ryakivibura nusanga icyo kintu kidahuye n'ubushake bw'Imana nguciye intege ntuziri gutera intambwe ngo wiri gufata igihe ngo uri gusengera icyo kintu kuko igihe cyawe uzaba uri kugitera ubusa urufunguzo rwa kabiri nifuza kukubwira ni ikintu cyitwa gukora iby'ubushake bw'Imana gukora uhuje n'ubushake bw'Imana iki kintu nacyo ni ikintu gikomeye cyane mbere yuko umaze kumenya numara kumenya yuko ikintu uri
kigusaba gihuje n'ubushake bw'Imana. Tangira wige gukora uhuje n'ubushake bw'Imana. Tangira wige gukura impomyi yose mu nzira. Tangira wige kugendera mu bushake bw'Imana. Iyo turebye muri Yakobo n'uburice cya kabiri, Yakobo cye cya mbere Purito, ku murongo wa 22, hari amagambo avuga ngo, ariko rero mujye mukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka, kuko uwumva ijambo gusa ntakore ibyaryo ameze nk'umuntu urebeye mu maso he mu ndorerwamo, amaze kwireba akagenda uwo mwanya akiyibagirwa uko asa, ariko uwitegereza mu mategeko atunganye rwose atera umudendezo agakomeza kugira umwete wayo, atari uwumva gusa akibagirwa ahubwo ari uyumvira, niwe uzahabwa umugisha mu byo akora. Ijambo ry'Imana yavuze ngo mujye mukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Kuko umuntu wumva ijambo ariko ngo ntakore ibyaryo ameze nk'umuntu wirebeye mu ndorerwamo ako kanya, akabona uburyo afite amahumane menshi cyane ngo ariko mu kanya agahita ko yibagirwa amahumane ye, ngo ariko uwo muntu ntazagirira umugisha ku Uwiteka, niko ijambo ry'Imana risoje rivuga. Rero niba turi gusenga Imana ngo isubize amasezerano, isubize amasengesho yacu, dukwiriye kureba urufunguzo rwa kabiri rukomeye, ni ugukora iby'ubushake bw'Imana, ni ugutangira kwiga kugendera mu bushake bw'Imana, ni ugutangira kwiga gushyira mu bikorwa umucyo wose ijambo ry'Imana riduhishuriye, tudasigaje n'akantu na kamwe. Igihe cyose dukuraho inkomyi, igihe cyose dukura inkomyi mu nzira, amasengesho yacu azumvirwa. Dushobora kuba turi gusengera mwuka w'Imana kugira ngo asukirwe ubugingo bwacu, ariko igihe cyose icyo cyifuzo kuko ni ukuri turi gusaba ibihuje n'ubushake bw'Imana, ariko ikintu cya kabiri tuti muvandimwe, gutangira wige gukuraho inkomyi yose, gutangira kwiga kugendera mu bushake bw'Imana, urwo ni urufunguzo rwa kabiri niba wifuza ku isengesho ryawe risubizwa. Iyo turebye mu migani cye cy'28, imigani cye cy'28, reka nongere kimangira iki kintu cyitwa gukora iby'ubushake bw'Imana nk'urufunguzo mvajuru ijuru ryatanze kugira ngo isengesho turi gusenga Imana ibashe kuryumva. Imigani 28 ku murongo wa 9 hari amagambo avuga ngo, uwiziba amatwi ngo atumva amategeko gusenga kwe nacyo ni ikizira. Niba Imana ikubwira ubushake bwayo, niba Imana iguhishurira ubushake bwayo, ikaguhishurira ubushake bwayo binyuze muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, Imana yaduhishuriye ubushake bwayo ku byo kwitungira amagara mazima, Imana yaduhishuriye ubushake bwayo ku by'imyambarire, Imana yaduhishuriye ubushake bwayo ku by'imisokoreze, Imana yaduhishuriye ubushake bwayo ku byo dukwiriye kubaho. Abantu benshi cyane bibera nk'uko bashatse, barahindura imibiri yabo, bamwe bakaba inzobe barimbara, abandi bakigira uko bashatse bakishyiraho amatatuwaje, abandi barisiga amarangi ku minwa, abandi barihindura inzara bakazisiga. Imana yagaragaje ubushake bwayo, yagaragaje uko dukwiriye kwambara, yagaragaje uko dukwiriye kubaho kuri buri nguni yose, yagaragaje uko abasore bakwiriye kurambagiza, yagaragaje uko imiryango ikwiriye kubana. Buri ntambwe yose Imana yarayigaragaje. Ariko biratangaje kubona muri iyi minsi abantu bashoka bajya gusenga, abantu bagaterura ibyifuzo. Ndabyemera kuko ibyo byifuzo bihuje n'ubushake bw'Imana, ndabyemera kuko kuma muri gushaka gusorezwa amasezerano Imana yavuze. Ariko se kuki mutareba ku rundi ruhande ngo murebe niba muri kugenda nk'uko Imana ishaka, niba muri gukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka? Mu gihe muri gusengera ko Imana ibasohoreza ibyo yavuze, muba mukwiriye kongeraho n'ikintu cyitwa kutiziba amatwi, ngo mwiziba amatwi kuko iri ku ijambo ry'Imana. Igihe cyose iyo ntambwe mutayiteye, urwo rufunguzo mutarusobanukiwe, amava azahinduka nk'ay'ihene, ariko nta gisubizo cy'ijuru muzabona. Abantu bazasenga kugeza ubwo barambiwe, nyamara urwo rufunguzo narwo ni ingenzi cyane. Ikintu cya gatatu, urufunguzo rwa gatatu, ndifuza yuko tureba kandi nirwo turi gusorezaho, turarubona neza muri cya gice cyo muri cya gitabo cya Luka, aho twasomaga ku mugani ku byerekeye isengesho ry'umwami Yesu Kristo.
Niho nifuza yuko tureba urufunguzo rwa gatatu kandi urwo rufunguzo ndifuza yuko turutindaho cyane kubera ko ni ingenzi cyane nimwe no mu ntwaro tugomba kurwanisha muri uno rugamba rwacu ruheruka kandi tukayirwanisha mu buryo budasanzwe. Mbese urwo rufunguzo nshaka kubabwira ni uruhe? Hari amagambo twabonye ari ku murongo wa gatandatu cya 14 cyaruka uwo munsi akamusubiza ati winduke namaze kugarira ndaryamye n'abana banjye nabo nuko sinshoboye kubyuka ngo nyiguhe. Umunani, ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye ariko kuko amutitirije biramubyutsa amuha ibyo ashaka byose. Urufunguzo rwa gatatu, kugira ngo gusenga kwatu gusubizwe, urufunguzo rwa gatatu rw'isengesho risubizwa rwatanzwe n'ijuru ni ikintu cyitwa gutitiriza. Gutitiriza ni ikintu gikomeye cyane, gusenga ubudacogora ni ikintu gikomeye cyane. Iki kintu ndakibingiye cyane, gusenga ubutarekura. Ejo nicyo kintu twarebaga kuri Yakobo. Yakobo yazo urufunguzo cyane. Yakobo yasabaga ibihuje n'ubushake bw'Imana, icyo ni cyambere. Yakobo yakoraga ibihuje n'ubushake bw'Imana urufunguzo rwa kabiri. Ariko Yakobo yarazi no gutitiriza kuko ngo yagundiriye marayika amasaha arakomeza, ijoro ricura umwijima. Ibi Yakobo yagundiriye marayika amasaha aba menshi cyane, arakomeza aragundira, akorwa ku mutsi w'inyonga yitako, umutsi urareguka, imbaraga zimushiramo, arakomeza aragundira. Icyo nicyo bita gutitiriza. None se tuti muvandimwe, iki kintu cyitwa gutitiriza waba ukizi? Mbese utangiye gusenga ntusenga ibyumweru bicyo ugahita kurekeraho? Mbese utangiye kwereka Imana ikintu uri kuyisaba? Iyo uri gusaba ibihuje n'ubushake bw'Imana kandi ukaba uri gukora ibihuje n'ubushake bw'Imana, mbese utitiriza bingana iki? Mbese mu by'ukuri uragomeza ukagundira cyangwa urasaba wamara icyumweru ugahita kuwirekeraho? Abantu benshi cyane nababwiye ko ari abashyitsi ku isengesho. Ikintu kiranga umushyitsi ku isengesho, atangira gusengera ikintu, icyo kintu washyira igihe runaka akaba arakiretse, agafata ikindi kintu, icyo kintu nacyo washyira igihe runaka akaba nacyo arakiretse, kugeza ubwo ibintu byose abyihorera, agafata Imana nk'umubeshyi, Imana akayizibukwa, ndetse iyi mpano yitwa isengesho igata agaciro muri we. Uwo niwe bita umushyitsi ku isengesho. Ariko umuntu iyo atari umushyitsi ku isengesho aba azi ikintu cyitwa gutitiriza. Iyo turebye muri Luka 18, Yesu Kristo yigeze avuga ku by'abantu badatitiriza, arangije atanga umuburo ukomeye cyane. Nifuza yuko wumva mu gihe tuvuga ku kintu cyitwa gusenga ubudacogora. 18, abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe, gusenga bagatitiriza. Arababwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu. Muri uwo mudugudu hariho umupfakazi, aramusanga arababwira ati ndengera ku mwanzi wanjye. Umurongo wa kane, amara iminsi atemera, ariko wageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahora azi iminsi yose akandushya. Gatandatu, nuko umwami Yesu arabaza ati ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarenga intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Umurongo wa 8, ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Nshuti bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ko iki kintu cyitwa gutitiriza kiratangaje. Iki kintu cyitwa gutitiriza ni ingenzi cyane. Ndagira ngo mbabwire yuko iki kintu cyitwa gutitiriza kinagaragaza kwizera dufite mu Mana. Ubundi kwizera dufite Imana uburyo niko gutuma dutitiriza. Iyo tudatitiriza dusaba icyo Imana yasezeranye ngo dutindane nayo, dukirane nayo, tugundire mpaka dusubijwe, mpaka tumenye ubushake bw'Imana, icyo ni ikimenyetso cy'uko kwizera kwacu kujegajega. Icyo ni ikimenyetso cy'uko dufite kwizera guke cyane mu Mana. Kandi Abaheburayo 13 ku murongo wa 3 uravuga ngo utizera ntibishoboka yuko ayinezeza. Utizera ntibishoboka yuko ayinezeza, kandi igikorwa cyose ngo kidakoranye kwizera mu Baroma niko bavuga, icyo gikorwa ni icyaha. Abaroma 13:23. Rero tuti bavandimwe, nimutangazwe cyane
no kubona mubundi kimwe mu kintu abigishwa basabye Yesu Kristo mu mahemuka y'umurimo igihe bendaga gutandukana nawe kimwe mu kintu n'ubundi bamusabye ruko igice cya 17 n'ubundi baramusabye ngo baramubwiye ngo abongerere kwizera umurongo wa 5 cya 17 umurongo wa 5 maze intumwa zibwira umwami Yesu ziti kongerere kwizera ndagira ngo mbabwire yuko dukenye kwizera cyane kwizera kwacu kurajegera cyane kwizera kwacu kurahungabanye cyane nubwo bwose abantu bavuga kwizera ariko kwizera abantu ntako bafite nubwo bakugira bafite kwizera kugerwa ku mashyi Imana irifuza ko kwizera kwacu kuzamuka cyane kwizera ni intwari ikomeye cyane kwizera ariko tugomba kurwanisha muri no rugamba ruheruka kwizera ariko tugomba kuzimisha imyambi y'umubi kwizera ni ikintu gikomeye ndashobora kubona uko mbabwira ndagira ngo mbabwire yuko kwizera niko abantu bazarwanisha muri no rugamba ruheruka kandi ndagira ngo mbabwire yuko kutizera kwacu ni ikintu gikomeye kandi kibangamiye Imana kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri kwizera kwizera gusobanurwa n'ibintu bibiri gusa kwizera ngo mukumenya ibyiringirwa ibyiringirwa n'iby'Imana yavuze ibyo abantu bavuga ni ibitiringirwa kubera yuko burya abantu barahinduka umuntu ashobora kugusezeranira ikintu nonaha ejo ugasanga yahindutse ariko Imana yo ntigihinduka ibyo yavuze nabyo ntibihinduka ibyiringirwa byacu biboneka muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana kandi biboneka mu mwuka w'ubuhanuzi kuko kwizera kwacu naho gushingiye ibintu byose Imana yavuze aho hantu niba ari amasezerano niba ari amategeko ibyo nibyo byiringirwa rero kwizera ngo nuko ubanza kumenya ibyo bintu kwizera ndagira ngo babwire yuko kunashingira ku kumenya iyo abantu batazi ibyiringirwa burya nta no kwizera bagira kwizera k'umuntu kunashingira ku bumenya afite mu ijambo ry'Imana ntago kwizera gushingira ku cyuka ntago kwizera gushingira ku marangamutima hari igihe abantu bumva ibintu bari kwitekerereza bidafite aho biri mu ijambo ry'Imana barangiza bakavuga ati ndabyizeye musumba n'abantu bajya kwiba cyangwa se abantu bari gutura imigambi mibisha ibyo bintu bitaboneka mu ijambo ry'Imana ariko bumva bavuga ati nizeye ko Imana iri bubane natwe ibyo bintu ni ibyo abantu babiyumvamo baba bikiri gitabagaseka kandi igihe bazaba bisabye Imana bakabona ntibisohoye ntibazarenganya Imana ngo bari bafite kwizera kwizera ni ukumenya ibyiringirwa kwizera gufite kugufite kwizera kuzima gufite urufatiro mu ijambo ry'Imana kwizera kuzima gushingira ku kintu Imana yahishuye gushingira ku kintu Imana yivugiye ntigushingira ku marangamutima y'iby'abantu biyumvamo hari igihe abantu bafata igihe kirekire bakizera ibintu by'icyuka bakizera ibintu biyumvamo ibyo bintu bakabyita kwizera ariko ayo ni amarangamutima uko ni ukwizera kw'abadayimoni gupfuye kwizera ngo mukumenya ibyiringirwa ndifuza yuko wumva aya magambo abiri kandi Imana nimfasha nawe ikagufasha tukumva aya magambo akaba agasohorera mu mibereho yacu ndagira ngo mbabwire ko iyi mbaraga igomba kuza ikaba muri twe kandi iyi mbaraga bavuze ngo ni imbaraga ifungura ahantu hose hafunze ikinjira igahinguranya kugeza igihe ngo ishingiye ibendera ryo kunesha mu mutima w'umwanzi ndagira ngo mbabwire yuko iyo umuntu afite iyi mbaraga aba afite imbaraga ndakumirwa ni imbaraga abategetsi b'isi badashobora guhangara ni imbaraga abantu bakomeye badashobora kuvuguruza ni imbaraga ibifite uburemere mu mutima w'umuntu kugeza ubwo nta muntu wayitambika ariko reka nsubire inyuma gato nongere mvuge kuri iyi mbaraga ngo kwizera ni iki ni ukumenya ibyiringirwa icyo ni icya mbere icya kabiri ibyo byiringirwa ntubishidikanye igihe cyose uzafata ijambo ry'Imana ukaribika mu mutima wawe nk'uko Dawidi ngo yaribitse mu mutima we icya kabiri ntugire kurishidikanya icyo gihe ubwo uzaba wibitseho imbaraga yitwa kwizera ndagira ngo mbabwire yuko Imana ikeneye ko tumenya ijambo ryayo icyo Imana yavuze ntitugishidikanye
ishikaye naho isi yagaragara ko igiye kuriduka naho abantu batwasamira tukamenya yuko ari Imana yabivuze ntitubishidikanye. Reka mbabwire tuti mwari muzi ko kwizera ariko abantu b'Imana bagiye kurwanisha muri uru rugamba ruheruka. Ndagira ngo mbabwire yuko tugiye kuzinjira ahantu aho umuntu azajya areba imbere ye abone gufungwa, nareba imbere ye abone n'inzara ihari, nareba imbere ye abone n'urupfu gusa ruri mu maso ye, nareba imbere ye abone n'ukubura akazi. Ndagira ngo mbabwire ko icyo gihe tugiye kuzinjiramo, ariko ngo kwizera kuzinjira aho hantu hasa n'afunze guhinguranya uwo mwijima, maze kugende gushinga ibendera mu mutima ryo kunesha mu mutima w'umwanzi. Ndagira ngo mbabwire yuko kwizera kuzatuma twinjira ahantu nk'uko wagira imbere y'igikuta ukabona nturi kubona inyuma yaho, kandi ubwirwa yuko ugomba kugera inyuma. Kwizera kuzinjira mu bibazo nk'ibyo kandi kuzasoza kukugereje kukunesha. Kwizera ni intwari ikomeye cyane. Niyo mpamvu intumwa Pawulo yavuze ngo niko tuzazimisha imyambi yose y'umubi. Ndagira ngo mbabwire yuko igihe dufite amasezerano y'Imana tugomba kuyizera tutitaye ku bintu turi kubona imbere yacu uko byabimeze kose. Mbese mwari muzi inshuti bavandimwe, mu minsi igiye kuza abantu bazagira naho babona ko nta migaburo bafite, ariko kuko Imana hari ikintu yasezeranye. Iyo turebye muri Zaburi, umunyezaburi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje, sindabona aho umukiranutsi yitwa n'inzara cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Nk'iryo sezerano abantu b'Imana bazarifata n'igihe ibyo kurya bazaba batabifite, n'igihe bazaba bambuwe ibyabo. Ndagira ngo mbabwire yuko batazarwanisha ikindi kindi, ahantu nk'aho bazatambuka bishingikirije kuri ibyo byiringirwa. Ibyo byiringirwa bazaba barabimenye kuva kera, barabibitse mu mitima yabo. Kumukiranutsi atazicwa n'inzara cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize, maze ibyo byiringirwa bazabifata batabishidikanya. Nubwo ku meza yabo nta byo kurya bizabihari, nubwo nta sahani bazaba haruzi, ariko bazareba iryo sezerano baribone mw'ibyo kurya. Nubwo abantu batazaba bibona, ariko kuri iryo sezerano rizaba ribahwaniye n'ibyo kurya, kandi bazabyizera ko ibyo kurya bihari, kandi iyo mbaraga izahinguranya umwijima, kandi Imana izabatabara. Ndagira ngo mbabwire ko nshuti bavandimwe, kwizera ni ikintu gikomeye cyane abantu b'Imana bakwiriye kwitaho, kandi bakwiriye gusenga nabo basaba Imana nk'abigishwa ngo ibongerere kwizera, kuko kwizera kwacu ni guke cyane. Kwizera ni imbaraga ihoraho ibasha kwinjira ahantu hose hafunze, ikarenga ibigoranye byose, igashinga ibendera ryo kunesha mu mutima w'umwanzi. Kwizera ni ikintu ndashobora kubabwira uko nsigaye nyumva, ariko kwizera ariko koko tuzazimisha imyambi yose y'umubi. Umwijima wose umwanza abudikisha mu bitekerezo byacu, dukwiriye kuzimisha kwizera icyo Imana yavuze. Abaheburayi 11 ndifuza yuko tuwahurira tukongera tukareba kuri aya magambo. Nubwo nzi ko abantu benshi cyane bayasomye, baravuze ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Ibyiringirwa, kwizera gusobanurwa n'ibintu bibiri gusa. Kwizera ngo ni ukumenya ibyiringirwa. Ibyiringirwa ni iby'Imana yavuze, ibyo abantu bavuga ni ibitiringirwa, kubera yuko burya abantu barahinduka. Umuntu ashobora kugusezeranira ikintu nonaha, ejo ugasanga yahindutse, ariko Imana yo ntigihinduka. Ibyo yavuze nabyo ntibihinduka. Ibyiringirwa byacu biboneka muri Bibiliya, mu ijambo ry'Imana, kandi biboneka mu mwuka w'ubuhanuzi, kuko kwizera kwacu naho gushingiye. Ibintu byose Imana yavuze aho hantu, niba ari amasezerano, niba ari amategeko, ibyo ni byo byiringirwa. Rero kwizera ngo ni ukubanza kumenya ibyo bintu. Kwizera ndagira ngo mbabwire yuko kunashingira ku kumenya. Iyo abantu batazi ibyiringirwa, burya nta no kwizera bagira.
kwizera k'umuntu kunashingira kubumenya afite mu ijambo ry'Imana. Ntabwo kwizera gushingira ku cyuka, ntabwo kwizera gushingira ku marangamutima. Hari igihe abantu bumva ibintu bari kwitekerereza bidafite aho biri mu ijambo ry'Imana, barangiza bakavuga ati ndabyizeye. Musumba n'abantu bajya kwiba cyangwa se abantu bari gutura imigambi mibisha, ibyo bintu bitaboneka mu ijambo ry'Imana, ariko wumve bavuga ati nizeye ko Imana iri bubane natwe. Ibyo bintu ni ibyo abantu babiyumvamo baba bikiri igitabagaseka, kandi igihe bazaba bisabye Imana bakabona ntibisohoye, ntibazarenganya Imana ngo bari bafite kwizera. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa. Kwizera gufite kugufite kwizera kuzima gufite urufatiro mu ijambo ry'Imana. Kwizera kuzima gushingira ku kintu Imana yahishuye, gushingira ku kintu Imana yivugiye, ntigushingira ku marangamutima y'ibyo abantu biyumvamo. Hari igihe abantu bafata igihe kirekire bakizera ibintu by'icyuka, bakizera ibintu biyumvamo, ibyo bintu bakabyita kwizera, ariko ayo ni amarangamutima. Uko ni ukwizera kw'abadayimoni gupfuye. Kwizera ngo ni ukumenya ibyiringirwa. Ndifuza yuko wumva aya magambo abiri, kandi Imana nimfasha nawe ikagufasha tukumva aya magambo akaba agasohorera mu mibereho yacu. Ndagira ngo mbabwire ko iyi mbaraga igomba kuza ikaba muri twe, kandi iyi mbaraga bavuze ngo ni imbaraga ifungura ahantu hose hafunze, ikinjira igahinguranya kugeza igihe ngo ishingiye ibendera ryo kunesha mu mutima w'umwanzi. Kwizera kuzatuma ibimeze nk'ibidashoboka mu minsi igiye kuza bishoboka, kandi kwizera muri iyi minsi kugomba gutuma ibimeze nk'ibidashoboka mu mibereho yacu bishoboka. Kwizera ni ikintu gikomeye cyane, kandi reka nkubwire ikindi, naho wagera mu bihe bikomeye cyane, rimwe na rimwe Imana ishobora kwemera kwiyonzari na kwica, cyangwa se mu by'ukuri ugapfa urupfu rubi rw'agashinyaguro wenda utwikwa, cyangwa se mu by'ukuri uterwa amabuye n'ibindi bikomeye, atari uko Imana itasezeranye ubutabazi bw'ijuru ku bantu bayo bageze mu kaga, ahubwo Imana ishobora kubikorera kubera yuko ibona ko kwemera ko ibyo bikubaho bigomba gutuma hari imitima y'abantu benshi cyane iyigarukira. Ariko ubundi uzizirike ku isezerano ry'Imana, uzaryizere utarishidikanya, maze urirebe nk'ikintu gifatika mu gihe abandi bantu bashobora kubibona nk'inyuguti ziri mu ijambo ry'Imana. Muvandimwe, dukeneye kwizera cyane, kwizera kwizera guteye ubwoba. Imana irifuza yuko tugira kwizera ko mu rwego ruhanitse cyane. Imana itwigishe gusenga cyane. Ndakwinginze cyane ngo wigishe kurwanisha iyi ntwaro yitwa kwizera ndetse no gusenga. Ndagira ngo mbabwire yuko niba tumaze gusenga mu buryo bukwiriye, niba tumaze gusenga dukurikije ubushake bw'Imana, niba tumaze gusenga dukuraho inkomyi zose zishobora kudutandukanya n'Imana, tukaba turi gusohoza iby'Imana byose yavuze, tukaba turi kugendera mu mucyo w'ijambo ry'Imana, kandi ikindi cya gatatu tukaba dusenga tutitiriza, dusenga ubudacogora, hari ikintu kimwe ngira ngo mbabwire dukwiriye gukora. Ntabwo dukwiriye gushidikanya yuko Imana itatwumvise, ahubwo dukwiriye kuba mu mwanya wo kumva ko ijuru ryatwumvise, maze tukajya mu mirimo yacu twumva yuko ijuru ryatwumvise kandi ryadusubije. Reka mbabwire isomo rishimangira ibyo bintu. Mu Rwambere rwa gice cya gatanu ku murongo wa 14 hari amagambo avuga ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye, nuko twumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka, kandi ubwo tuzi yuko yumva icyo dusabye cyose, tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye. Mu gitabo cy'uburezi ku ipaji ya 239 mu cyigisho cyitwa kwizera n'isengesho hari amagambo akomeye cyane ashimangira isomo nshaka kukubwira. Baravuze ngo dushobora gusaba imbabazi z'ibyaha, dushobora gusaba Mwuka Wera, dushobora gusaba n'indi mpano yose Imana yasezeranye, ngo ariko mu gihe tumaze gusaba icyo kintu ngo ntituzirirwe dutegereza igihamya kibigaragara inyuma cy'uko Imana yumvise gusenga kwacu cyangwa se cy'uko yadusubije, ngo ahubwo tuzigire mu mirimo yacu
tuzi yuko Imana yumvise gusenga kwacu, maze tuyishimire, tuyibwire yuko, tuyishimire yuko yadusubije, tujye mu mirimo yacu dufite gutuza, tuzi yuko Imana yumvise gusenga kwacu, maze ngo dutegereze igihe gikwiriye gisohoye ibyo twasabye, tuzabona yuko Imana yabiduhaye. Ubu ndagiye mbabwire ko tuti bavandimwe, abantu benshi cyane bashobora gusengera Mwuka Wera, abantu benshi cyane basaba imvura y'itumba, abantu benshi cyane bagatekereza yuko imvura y'itumba niza hazaba ikintu kidasanzwe cyane, wenda se akigaragaza mu buryo akabaho umuriro udasanzwe nkuko byagenze ku munsi wa Pentecote. Abantu benshi cyane basaba imvura y'itumba bakagenda bafite gushidikanya, bumva yuko ibyo bintu Imana itabi bahaye. Ariko reka nkubwire, ijambo ry'Imana ryavuze ngo wowe nusenga uhuje n'ubushake bw'Imana, ukabuzi yuko ibintu wasabye ari Imana yabisezeranye atari ibyo wowe witekerereje. Ikintu cya kabiri, ugasenga uri gukuraho inkomyi yose kandi uri kugendera mu bushake bwose, mu mucyo wose w'ijambo ry'Imana. Icya gatatu, ntugire kurambirwa ugasenga ubudacogora. Imana iravuze ngo uzizere ko Imana yakumvise, kandi ntuzagire gushidikanya muri wowe, uzumve yuko ijuru ryagusubije. Ndagira ngo mbabwire yuko hari abantu benshi cyane nzi na n'isaha bamaze igihe kirekire ngo basabe imbabazi z'ibyaha, ngo ariko ngo bakaba bategereje ko Imana ibababarira. Umuntu ashobora kwibaza ikibazo, mbese ko ijambo ry'Imana rivuga yuko umutima umenetse kandi ushenja ngo Imana itazawirengagiza, mbese mu by'ukuri ninde muntu ushobora kugenda imbere y'Imana yababajwe n'icyaha cye, afite agahinda ko mu buryo bw'Imana, afite kwicuza gukomeye cyane, yamenekeye umutima imbere y'Imana, Imana ikamutererana ikanga kumubabarira? Ijambo ry'Imana ravuze ngo dushobora gusaba imbabazi z'ibyaha byacu, dushobora gusaba Mwuka Wera, dushobora gusaba indi mpano yose Imana yasezeranye. Niba ibyo bintu turi kubisaba duhuje n'ubushake bw'Imana, ziriya mfunguzo eshatu twamaze kuzibona, twamaze kuzitondera, twamaze kuzirebaho kandi twazitayeho, tugomba kwizera yuko Imana yumvise gusenga kwacu. Niki isomo ryavuze ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere, ni uko twumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka, kandi ubwo tuzi ko yumva icyo dusabye cyose, tuzi n'uko duhawe ibyo dusabye. Ibi bintu birumvikana cyane, tuzi n'uko duhawe ibyo dusabye. Ni ibintu byumvikana cyane mu buryo bukomeye, kandi iyo turebye muri Mariko igice cya 11 ku murongo wa 24 hari amagambo nayo n'ubundi ashimangira icyo kintu aravuga ngo nicyo gituma mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyize umutima mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Ariko reka nsubiremo, nicyo gituma mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Niba rero turi gusaba ikintu imitima yacu igifitiye inyota, niba turi gusaba ikintu imitima yacu yatwawe ingamira nacyo, niba turi gusaba imbabazi z'ibyaha, niba turi gusaba Mwuka Wera mu rugero rw'imvura y'umuhimbo, mu rugero rw'imvura y'itumba, niba turi gusaba imbaraga zo gukora umurimo w'Imana, Imana niyo yasezeranye ibyo bintu. Igihe cyose turi kugendera mu bushake bw'Imana, igihe tuzi ko ibyo turi gusaba atari ibyacu ari Imana yabivuze, kandi tukaba twamaze gukuraho inkomyi zose, kandi tugasenga ubudacogora kubera icyo abantu batizera ko Imana izasohoza ibyo yavuze, kubera icyo abantu bashidikanya, kubera icyo abantu batindiganya bakazerera bagatinda mu kutizera, Imana iravuze ngo mwizere yuko mubihawe. Kandi ndagira ngo mbabwire yuko igihe cyose dufite kwahagizwa n'iby'Imana yasezeranye, Imana iba yabidusohoreje. Niba tumeze nka Dawidi wavuze ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka imigezi, niko umutima wanjye wifuza ukwifuza, niko umutima wanjye wifuza Imana. Igihe ibyifuzo byacu byageze kuri urwo rugero, ntuzigere ushidikanya ko Imana itari kukumva. Imana burya iba yakumvishe tuti muvandimwe. Kandi ndagira ngo mbabwire yuko abantu benshi cyane basabye Mwuka Wera, abantu benshi cyane basaba imvura y'itumba, maze bagatekereza ko Imana itumva amasengesho yabo. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko Imana amasengesho yabo yarayumvise cyane, kandi Imana hari ikintu gikomeye cyane yifuza gukora.
abantu benshi cyane basenga basaba imvura y'itumba kandi bamaze igihe kirekire bagisengera. Nzi ko guhera muri 2010 icyo kintu mu buryo budasanzwe itoro ryatangiye kugisabira, ariko abantu benshi cyane banatinze kwizera ko Imana yumvise gusenga kwabo. Ndagira ngo mbabwire yuko niba ibyo bintu twarabisenze duhuje n'ubushake bw'Imana, niba dusaba imvura y'itumba duhuje n'ubushake bw'Imana, ntuzarindira igihamya kibigaragara inyuma ngahari wenda wumve yuko azaza ikintu kimeze nk'umushyitsi muri wowe. Oya, ahubwo ugomba kwizera yuko Imana yumvise gusenga kwawe, kandi ko imvura y'itumba wayibonye, kandi ko igihe kizaba gikwiriye Imana ikabona yuko imvura y'itumba wayihawe, wahawe ku rugero rukomeye, igomba gukora umurimo wayo. Ndagira ngo nkubwire yuko uzayibona. Mu gitabo cy'Abami n'Abahanuzi bavuze amagambo baravuga ngo iyo mu by'ukuri iyo mu by'ukuri abantu bari ku manywa y'ihangu, ntabwo abantu bashobora kubona yuko inyenyeri ziri kumurika. Iyo urebye mu kirere ubona wagira ngo nta nyenyeri zirimo, ariko ngo iyo umwijima umaze kubudika nibwo ubona ko burya mu kirere harimo inyenyeri. Ubu abantu benshi cyane ndagira ngo mbabwire yuko bavandimwe tumeze nk'aho turi wenda mu kumanywa mu by'ukuri y'uru rugendo rwa Gikristo. Nubwo rwose nzi yuko umwijima watangiye kubudika, ariko ugereranyije n'ibihe tugiye kwinjiramo by'umwijima, nzi neza yuko tumeze nk'aho tukiri ku manywa. Nubwo abantu bashobora kubona ko n'iki gihe kitoroshye, ariko ubu igihe tukiri mu gihe igihe ibihe bigisa naho bimeze neza, ubu ntushobora kumenya yuko mu kirere harimo inyenyeri. Ariko ndagira nkubwire ko igihe umwijima uzaba ubuditse neza, kandi icyo gihe ni mu gihe cy'itegeko ry'icyumweru ndetse n'akarengane kajyana naryo, isi izaba icuze umwijima ku rugero rwuzuye, isi izaba yujuje igikombe cyabo. Ndagira nkubwire yuko ubu ntabwo ushobora kubona ko mu kirere harimo inyenyeri, ariko nibwo uzabona ko burya inyenyeri zihari, nibwo uzabona ko imvura y'itumba abantu bari bayifite, nibwo uzabona ko imvura y'itumba abantu bari barayihawe. Ni ijambo ry'Imana ravuga ngo wowe ugomba kugenda mu mirimo yawe wizeye ko ibyo bintu wabibonye, kandi ugashimira Imana ko ibyo bintu yabiguhaye, maze ukaba utegereje mu kwizera, uzi yuko igihe gikwiriye Imana izabona ko iyo mpano ikenewe izahita kiyiguhereza. Ndagira ngo mbabwire yuko imvura y'itumba abantu basabye mu buryo niba barasenze mu buryo bukwiriye, kandi niba bari gusenga mu buryo bukwiriye, burya nta sengesho na rimwe ritakara. Burya imvura y'itumba turayibona, kandi Imana yarayiduhaye. Ndagira ngo mbabwire yuko iyo dusenze tuba tu igihe dusenga dusaba Mwuka Wera cyangwa ikindi kintu cyose, ntabwo Imana ibura gusubiza amasengesho yacu. Ndagira ngo mbabwire yuko mu buryo bw'ikigereranyo nababwira yuko burya iyo mbaraga ifite ahantu iri, kandi iyo mbaraga igenewe umuntu nyine kuko wayisabye, kandi igihe izaba ikwiriye gukoreshwa bizamera nk'aho abwiwe ngo kora mu bubiko bwawe wagiye ubitsa, kandi iyo mbaraga izahita kibiye. Nibwo abantu bazamenya yuko mu kirere burya harimo inyenyeri, nubwo ku manywa y'ihangu batazibonaga. Hari amagambo umuja w'Imana yanditse, Ellen White yanditse amagambo akomeye cyane, aravuga ngo yavuze amagambo akomeye aravuga ngo mbese hari ubwo yaravuze ngo inyungu z'ubwiza zarundanyijwe ngo zikoreshwe mu iherezo ry'uyu murimo w'ubutumwa bwa Marika wa gatatu, zizasukwa mu isi zimeze nk'umwuzure, zicuncumura umwuzure wo gukiza w'imbaraga, zicuncumura umwuzure wo gukiza w'imbaraga ihindura y'ijuru n'umucyo mwinshi. Nta sengesho na rimwe twasenze dusaba Imana ryigeze rizimira. Nta sengesho na rimwe twasenze dusaba impano ryigeze rizimira. Buri sengesho rwose twasenze ryarumviswe kandi ryongerewe ku yandi, kandi bidatinze ingororano izacuncumurwa. Ndagira ngo mbingingire cyane kwizera Imana mu gihe dusenga. Niba twujuje ibyangombwa, niba izi mfunguzo twaziteho nababwiye, tujye tugirira Imana icyizere, twigire mu mirimo yacu twizeye yuko Imana yadusubije. Reka nongere mbasubiremo amagambo mu gihe ndi gusoza iki kintu cyitwa kwizera no gusenga, kugira ngo turusheho kucyumva neza kandi turusheho kugirira Imana icyizere. Mariko igice cya 11 ndifuza ko dusubira hano twasomye, n'ubundi tukongera tukabishimangira neza. Mariko igice cya 11 ku murongo wabo wa 20
Na gatatu ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shingu kutabwe mu nyanja ntashidikanye mu mutima we yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona ndababwira yuko ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shingu kutabwe mu nyanja ntashidikanye mu mutima we yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona nicyo gitumye mbabwira ni ibyo usaba byose mubishyizeho umutima mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona kwizera ni imbaraga ikaraga urufunguzo mu ngufuri maze urugi rugakinguka kandi gukora gutyo kuko kwiringira Imana kwiringira yuko inyuma y'urwo rugi rukinze hari imigisha itangaje mbese dufite ubushake bwo kwiringira Imana muri iki gihe tutitaye ku byo twiyumvamo maze tugakaraga urufunguzo mu rugi rwinjira mu bubiko bwo mu ijuru ndagira ngo mbabwire ko tuti bavandimwe dukeneye gukoresha uru rufunguzo ariko rwitwa isengesho kugira ngo tugere ku migisha iri mu bubiko bw'inzu yo mu ijuru ariko kandi uru rufunguzo niturushyira mu ingufuri tuzaba dukeneye kwizera kugira ngo gukomeze kukarage njya nebi y'abantu bari gufungura inzu hari igihe bashyira urufunguzo mu nzu bagakaraga bwa mbere bakabona ingufuri ntikingutse baba bashaka kugera mu bintu biri mu nzu baba bafite inyota yo kwinjira bakagera mu nzu bagatora ku bintu biri mu nzu bagakaraga bakabona ntibikunze mbese nshuti bavandimwe byagenda bita abantu bahise ko barekeraho gukaraga urufunguzo bagatereka urufunguzo mu ngufuri gusa ariko batari gukaraga byasoza batageze mu nzu uko niko nisengesho iyo ritaherekejwe no kwizera ryo rimera umuntu igihe kirageraga parika umuntu igihe kiragera urufunguzo rukaguma mu ngufuri ariko iyo umuntu afite kwizera niko kumutera gutitiriza maze agakaraga urufunguzo niko muzabona umuntu asenga amanywa n'ijoro agakomeza umwaka agakomeza imyaka ibiri agakomeza imyaka itatu ibyo byitwa gukaraga ariko ibyo bintu bikorwa no kwizera uko umuntu aba yiringira Imana aba adashidikanya iby'Imana yavuze niba ari gusenga huje n'ubushake bw'Imana niba kandi ari gusenga ko ribuje n'ubushake bw'Imana azagira kwizera kw'Imana izumva gusenga kwe kandi ntazarambirwa azahabwa umugisha ku byo yifuza no kubyo asaba ndakwinginga cyane muri kano kanya ngo twige kurwanisha intwaro yitwa gusenga no kwizera kandi mu buryo bukwiriye ndabinginga cyane ngo ubwo tugiye kujya mbere dutinyuka gusaba Imana ibintu bikomeye kandi dutinyuka kurwanisha intwaro yitwa gusenga ndabinginga ngo izi mfunguzo eshatu mbabwiye ndetse zongeye ikintu cyitwa kwizera twige kuzirwanisha neza urufunguzo rwa mbere ni ugusenga tuzi ko duhuje n'ubushake bw'Imana urufunguzo rwa kabiri ni ugusenga turi gukuraho inkomyi zose kandi twumvira Imana kuri buri ntambwe yose urufunguzo rwa gatatu ni ugutitiriza gusenga mpaka igisubizo kibonetse gukirana nk'uko Yakobo yakiranye maze byasoza tukizera Imana tukagenda tuzi ko Imana yatwumvishe tukayishimira kandi tugategereza ko igisubizo mbaje kiboneka ibyo bintu muri kano kanya nibyo ngusabiye cyane kugira ngo Imana ibikumvishe kandi ikwigishe kurwanisha izi ntwaro ebyiri nkubwiye kwizera no gusenga ikwigishe kurwanisha izi ntwaro ebyiri nkubwiye arizo kwizera no gusenga kandi Imana itwigishe kuzirwanisha mu buryo bukwiriye nibyo nisabiye muri kano kanya kandi nawe nibyo ngusabiye mu izina rya Yesu amen kadusenga Imana turagushimiye Iteka Mana yacu izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye ukuntu ubanye natwe nabwo muri kino cyigisho nk'ubi waduterera utwigishije imfunguzo mbajwe z'isengesho risubizwa abantu benshi cyane barasenga muri iyi minsi ariko bakabona amasengesho yabo ijuru rimeze nk'aho ritayitayeho ndetse abantu bazagira ibimenyetso byinshi ku mavi by'uko bamaze igihe kirekire basenga ariko ntibakugirireho umugisha si uko utifuza kudusubiza ahubwo ni uko izi mfunguzo tutazisobanukiwe kandi ntabwo mu by'ukuri byadutungura kuko n'abigishwa bawe ngo babanye nawe igihe kirekire kandi natwe turi abigishwa bawe ariko igihe kigeze basobanukirwa ko batazi gusenga turakwinginze ngo utwigishe gusenga turakwinginze ngo izi mfunguzo uziduhishurire turakwinginze ngo utwongerere kwizera
nakomeza ubane natwe kandi ube kunambaho ube gufata dukomeje ube gusenga dutitiriza kwizeye yuko ugomba kumva gusenga kwacu ngaho twigishe gusenga ngaho twongerere kwizera mu izina rya Yesu amen.